Hello, Mteneza banu bakunda GK Kaita na Kevin cyangwa Yesu Ashimwe unyibuze imbuto za Yesu Ashimwe cyangwa Sharon kubera ko kuvuga ngo hello guys no kuvuga ngo abashunga ibiki no kwigana abandi nanjye ngiye gushaka ibyo nzajya mvuga ndabivuga mu bane kwata mu by'abandi se ko numva umukobwa wanjye ari kurira ariko nihangane kuko ndashaka gukora iyi vlog tugiye kujya kwa Rose rero kandi tujya n'umukobwa aha niho vlog yacu itangiriye ubu naje yo kumutegura ubu ngiye gukora amata ye ubu nanjye nitegure ubundi tugende ubu ngiye gukora utuboto tubiri kubera ko madamazera wacu aranywa pe ndamwonsa ariko hari igihe amashereka ambara makeya nkamuvangiramo n'amata ntabwo yakicwa n'inzara bukamena ubu rero ndabizi ko umunsi wose ntakiriho nzi ko ndi bumwonse pe ntabwo bishoboka ntabwo nayabona niyo mpamvu negura n'amata yo kuza kumuha aya yose arayamaranga n'amunsi urumva umwana aranywa koko so nkoresha ibyo nasomye ngo kuri aya mata nkuko bakibigenza akangaka kandageza muri 200 akageza 500 kandi akangaka 500 ndashyiramo udusikopu turindwi aha ndashyiramo udusikopu dutanu urumva ko bisigaye mbizi ngiye ndabizi ndimo nkoresha agasikopu ko mu yandi mata kano kari katagaragara yego Ndaje sheri wanjye ndaje ubu akana ngibiranye ndamazera ntabwo ari gusinzira ngo atinze yasinze ibibazo afite ndabimenye ko turagenda ikibazo ko nshobora kumusiga so guys reka nanjye kwitegura ubundi turabonana tugiye so bantu bacu rero guys alors les gars turanze kwitegura umukobwa dore twambaye ngo bimwe by'abasirimu ubu ndamujyanye ubu ngubu ntabwo muzi mpamvu nyambaye uko ndibubona na gahita niwe uragenda umutwaye ntabwo namushyira umugongo kuko atamushyira umugongo iki niwe uragenda ugitwaye ubu ni ukuhura nawe akaba ari gufata inshingano noneho zo kugenda amutwaye so yego muze dukomezanye urugendo ubu ndasohotse ndagiye
ndi gushaka moto yuko mamubonye dore imwe nabwiye nahise bumuha umuhanda hagati ni ryo tandukaniro ry'umubyeyi wabaye umubyeyi umwigira ashira ngo dore umwana wa Gahita wa mbere harafunze neza muhamagare mubaze umuhanda hagati ni ryo tandukaniro ry'umubyeyi wabaye umubyeyi umwigira ashira ikiganiro tukaba turagisoje rwose ise yo noneho irarangira kandi main part zirimo se kuri kumwerekana ko isinga karambero mese nabyo si biri mu bigize vlog eh siko mu kumba hi guys no road together nayo muciyeho yarananiye ngo yasashime aba mizirimo se bari ko kureba ubu babwiri hano twaze tuza gushopinga dore ye ngubu tugeze mu rugo noneho gahunda zose zirarangiye twavuye mu kiganiro tujya gushopinga utuntu duke dukeya ntimugire ngo hari ikindi ndi kubona nabaye mwiza nawe mwabyo ese niyo mpamvu uri kwimaringa sinari namenye ngo ruje sinari ngaherutse niko nakatumye mbaye ubu rero nuko nguko ubu gahunda zikurikiyeho nizihe twageze mu rugo tugiye kurya nyine ubwo ko mbona amerwa kwishi humura dore ngiye kurya umura arimo aranindira ngo nabyo bagiye kubakorera ese agafuka wahise unagatereka ku meza noneho uje nta yindi stop ari uguhita wataka so guys peace ubu ngubu ikiganiro ndibaza cyagezeho kuri Rose TV show mugende mukomeze murebe ikiganiro mudukunde komeze kandi mudukunde abantu bari baradukumbuye mwari mwaratubuze mukagenda mugaruke noneho tugiye gutangira nyine gahunda yacu nk'ibisanzwe byari bituziritse bisa nkaho ubu ngubu kubibalansa byakunze namwe kandi rega mugiye mubimenya si bwo bwa mbere tubyaye harandi twari tubizi nta experience dufite ngo tumenye ngo babibalansinga gute rero bigomba no kutunyuzura tukagira ibintu bimwe na bimwe nyine tureka kubera yuko kubibalansinga bitari guhura neza ariko ubu noneho amezi atatu ashize navuga yuko noneho tumaze kumenya uburyo tugomba kubitwara n'uburyo tugomba kubikoramo
ubu noneho nizera ko tutazongera kubatera irungu ariko hari hashize igihe kinini tuza tugenda ntabwo tuzongera kubatera irungu ubu noneho mugiye kutubona full time sibyo kandi nyine nimba utarakora subscribe nawe kora subscribe sawa murebe n'ibindi biganiro byacu sawa Giri bihe byiza.